Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Mahatayo. Muri icyo gihe abafarizayi baragenda bajya inama yo gufatira Yesu ku magambo avuga. Nuko bamutumaho abigishwa babo n'abaherodiyani baramubaza bati, mwigisha, tuzi ko uvuga ukuri kandi ukigisha inzira y'Imana ntacyo wikanga, kuko udatinya amaso y'abantu. Nuko rero tubwire uko ubyumva, ese guha Kayizari umusoro biremewe cyangwa si byo? Ariko Yesu wari uzi ubugome bwabo arabasubiza ati, n'indyarya mwe, igituma munyinja ni iki? Nimunyereke igiceri mutangaho umusoro. Bamuhereza idenari. Nuko arababaza ati, ishusho n'ibyanditseho ni ibyande? Bati, n'ibya Kayizari. Nuko Yesu arababwira ati, ibya Kayizari mubisubize Kayizari, n'iby'Imana mubisubize Imana. Iyi ni Ivanjiri ntagatifu. Kristo Yesu akuzwe. Bavandimwe, nk'uko nabibateguje, uyu ni umunsi mpuzamahanga wiyogeza ubutumwa ku isi hose. Icyumweru kiba ku cyumweru cya gatatu cy'ukwezi kwa cumi, ukwezi twita ko kwahariwe iyogeza butumwa. Kuri uwo munsi rero buri gihe nyir'ubutungane Papa yoherereza Kiliziya yose ubutumwa bushishikariza abakristo kuba intumwa no gushyigikira iyogezabutumwa hirya no hino. Nibwo rero ngiye kubasomera. Papa aragira ati, bavandimwe nkunda, ndifuza gushimira Imana kubera ishyaka ryaranze ukwezi kudasanzwe kwari kwarahariwe iyogezabutumwa mu kwakira umwaka ushize. Ndemeza nta gushidikanya ko abantu benshi ahantu henshi hanyuranye iki gikorwa cyagize uruhare mu kubyutsa no gushyigikira umutima witangira iyogezabutumwa, nk'uko insanganyamatsiko yabivugaga iti, batisimo itugira intumwa, Kiliziya ya Kristo mu butumwa bwo kogeza inkuru nziza ku isi hose. Uyu mwaka turimo ukomeje kurangwa n'umubabaro n'ingorane zatewe n'icyorezo cya COVID-19. Dukomeje urwo rugendo rw'iyogezabutumwa muri Kiliziya y'isi hose, tumurikiwe n'ijambo ry'Imana ritubwira itorwa ry'umuhanuzi Izayi, ndi hano ntuma. Izayi umutwe wa gatandatu umurongo wa munani. Ni igisubizo gihora ari gishya gihabwa Nyagasani ku kibazo abaza agira ati, ndatuma nde? Reba igitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwe wa gatandatu umurongo wa munani. Iryo hamagarwa rikomoka mu mutima w'Imana ku mpuhwe zayo zihamagarira Kiliziya n'abantu bose kwita ku gikwiye muri aka kaga kagwiririye isi yose. Nk'abigishwa bavugwa mu Ivanjiri, twahuye n'umuhengeri utunguranye kandi ufite ubukana. Twamenye ko turi mu bwato bumwe, ko turi abanyantege nke, ko twese iyo nkubi y'umuyaga igenda idukoza hirya no hino, ariko ko ku rundi ruhande twanabashije kumva ko buri wese afatiye runini mugenzi we, bityo tukaba duhamagarirwa gufatanya kugashya, kuko twese turi magirirane. Twese turi mu bwato bumwe, nk'uko babigishwa batabarije icyarimwe bagira bati, turashize. Natwe ubwacu twiboneye ko tudashobora kujya mbere, buri wese ari nyamwigendaho.
kwa hubugo tugomba gufata nurunana kwa rakanzwe tubura majyo dushubwoba ubabare n'urupfu bitwereka ko umuntu ari umunyantege nke ariko kandi binatwereka ko twese dukunda amagara yacu kandi buri wese akaba yifuza kwigobotora ikibi bityo rero guhamagarirwa ubutumwa guhamagarirwa kutirebaho kubera urukundo ufitiye Imana na mugenzi wawe nige gikwiye cyo gusaranganya nabandi ibice dufite kubitaho no gusabirana ubutumwa Imana iha buri wese bumuvane mu bwoba no mu kwifungirana muri we bigatuma aba undi muntu mushya wahinduwe n'ingabire yo kwitanga mu gitambo cyo kumusaraba aho Yesu Kristo yujurije ubutumwa bwe Imana data yishuwe ko ikunda buri wese ndetse n'abantu bose natwe idusaba kwiyemerera ikadutuma kuko Imana ari urukundo tujyana mu butumwa kandi urwo rukundo rugatanga ubuzima Imana data yakunze bene muntu cyane bigeze yoherereza umwana wayo Yesu Kristo Yesu niwe mwageza butumwa woherejwe na data ubuzima bwe n'ibikorwa bye ni ishusho nyakuri y'uburyo buhamye bwo kumvira ugushaka kwa data urukundo rwa Yesu wabambwe ku musaraba akazukira kudukiza ruhora rutureshya kuko ku bwa roho we ari nawe uyobora kiliziya atugira abigishwa be kandi akatwoherereza mu butumwa ku isi no mu bihugu byose iyo geza butumwa kiliziya isanga abantu aho bari ntabwo ari gahunda y'abantu bwabo ahubwo ni umugambi wa Yesu Kristo Kristo ubwe niwe wohereza kiliziya gusanga abantu aho bari mu byo barimo iyo mwamamaza inkuru nziza ni ngombwa kumenya ko muba mugomba gushyira nzira muyoboye na Roho Mutagatifu kuko ari we ubatera imbaraga kandi akababa hafi Imana niyidukunda mbere ihura natwe ikaduhamagara umuhamagaro wacu ushingiye ku kuba twese turi abana b'Imana muri kiliziya umuryango w'Imana tukaba n'abavandimwe bahujwe n'urukundo rw'uwo nyagasani Yesu yatugaragarije twese dusangiye icyo cyubahiro kigomba kugaragarizwa mwene muntu ahava akagera bishingiye ku kuba twese Imana iduhamagarira kwibera abana bayo tubikesha batisimu twahawe kubera ko ubwo buzima twabuhaye ku buntu ubuzima ni umuhamagaro wo kwitanga iyo geza butumwa ni igisubizo umuntu aha Imana ku bushake kandi yabitekerejeho ariko iryo jwi ry'Imana ntitwabasha kuryumva igihe cyose tutagirana na Yesu uganje muri kiliziya ye umushyikirano wihariye ushingiye ku rukundo twibaza tuti ese twiteguye kwakira Roho Mutagatifu mu buzima bwacu twiteguye kwakira ijwi riduhamagarira kugira uruhare mwegeza butumwa ryaba irishingiye ku muhamagaro wabubatse ingo wabiyemeje kubaho mu busugi n'ubumanzi abiyemeje kwiyegurira Imana mu buzima bwa gisaserdoti cyangwa se mu bundi buryo bwose bwo mu buzima busanzwe twiteguye kuba twakoherezwa aho byaba ngombwa hose kugira ngo duhamye ko twemera Imana nyirimpuhwe kugira ngo dutangarize bose inkuru nziza Yesu Kristo kugira ngo dusakaze hose ubuzima bwa Roho Mutagatifu twubaka kiliziya ye nka Bikira Mariya nyina wa Yesu twiteguye kubaho dushyira mu bikorwa ugushaka kw'Imana tutizigamye
uwo mutima ukereye ugushaka kw'Imana ni ingenzi cyane kugira ngo tubashe guhanyagasana Imana igisubizo nyacyo tugira tuti ndi hano huma. Ibyo ntabwo bigomba guhera mu magambo gusa, ahubwo bigomba gushyirwa mu bikorwa muri ibihe turimo bya Kiliziya n'amateka y'isi turimo. Gusobanukirwa neza icy'Imana itubwira muri ibi bihe by'icyorezo cya COVID-19 nabyo ni ihurizo kwiyogeza ubutumwa rya Kiliziya. Indwara, imibabaro, ubwoba no gushyirwa mu kato bifite icyo bitubwira, bwaba ubukene bw'umuntu ugeraho gupfa ntawe umwitayeho, bwaba ubwo watereranywe n'abandi utakaza akazi kari kamubeshejeho cyangwa umushahara wari umutunze, bwaba ubwa wa wundi udafite aho arambika umusaya cyangwa utabasha kubona icyarya. Ibyo bibazo byose hari icyo tuba dusabwa kubikoraho. Uko muri iki gihe dusabwa kutegerana n'abandi no kuguma mu rugo kugira ngo tutanduzanya, biduha umwanya wo kubona ko kubana n'abandi mu muryango nk'abana b'Imana ari ingenzi. Ibihe turimo aho kugira ngo byongere kwishishanya no kutagira icyo twitaho, bikwiye gutuma turushaho kwitondera uburyo tubanye na bagenzi bacu. Kubw' isengesho Imana ikangura imitima yacu tukabasha kubona no kumenya ko bagenzi bacu badukeneyeho urukundo, icyubahiro n'ubwisanzure, kandi ntitwibagirwe ko ibyaremwe byose bigomba kwitabwaho. Kudashobora guterana nk'abakristu ku cyumweru ngo duhimbaze igitambo cy'Ukaristiya byatumye turushaho kumva ingorane n'agahinda ka bagenzi bacu badashobora guhimbaza igitambo cya misa ku cyumweru. Ku bw'iyo mpamvu ikibazo Imana ibaza ngo mbese ndatuma nde, natwe twongeye kukibazwa kandi dutezeho igisubizo cyiza kivuye ku mutima aricyo ndi hano ntuma. Imana ikomeje gushakisha abituma hirya no hino kugira ngo bajye guhamya urukundo rwayo, guhamya ko ikiza ibyaha n'urupfu, guhamya ko ibohora abantu ku ngo y'ikibi. Kwizihiza umunsi mpuzamahanga yogeza butumwa ni ugushimangira uburyo isengesho muvuga musabira yogeza butumwa ndetse n'inkunga y'ituro mutanga ku munsi nk'uyu bigira uruhare runini mu gushyigikira ubutumwa bwa Yesu Kristo muri Kiliziya ye. Igikorwa cy'urukundo kigaragarira mu ituro rikusangwa ku cyumweru cya gatatu cy'ukwezi kwa cumi buri mwaka kigamije gushyigikira umurimo wogeza butumwa ukorwa mu izina ryanjye n'ibiro bya papa bishinzwe iyogeza butumwa. Ibyo biro byita cyane cyane ku kugira uruhare mu gukemura ibibazo bya roho n'iby'umubiri bigaragara ku bantu banyuranye no muri za diyoseze zo hirya no hino ku isi, hagamijwe umukiro w'abantu bose. Bikira Mariya w'inyenyeri imurikira abogeza inkuru nziza akaba n'umuhoza w'ababaye, we wabaye umwigishwa w'umwana wa Yezu, nakomeze kudusabira no kuturamira. Ibikorewe i Roma muri bazilika yitiriwe Mutagatifu Yohani w'i Laterano kuwa 31 Gicurasi umwaka wa 2020 ku munsi mukuru wa Pentecosti Papa Francisco. Ngubwo ubutumwa rero papa yatugeneye tubushyire ku mutima, tumenye natwe ingingo remezo yaryo, ndi hano ntuma.